Ndebera ni ukuri kw'Imana aho amasaha ageze pe. Ariko inyama nazo zisigaye ziyenza kubi. Iyo umuntu aziriye ziragenda zikamufata umwanya, noneho zikamuteza rubanda. Abagore beza natwe twaragowe kabisa. Ese buriya nka papa koko buriya yankundiye iki koko? Ubu ntabwo azi yuko mbese njye ndi umugome mubi wo mu rwego rwo hejuru, ruriya rwana rwe ntirureba nabi. Nzajya ndukubita nk'ubu ngubu koko narizi ngo aragera aha ngaha hakiri kare, yaza atangire yoze ibyombo, ateke, agire ibiki, none ndeberaho amasaha ageze kitaraza. Mana, kurera umwana utabyaye, Mana, ni ibi, ni siteresi zonyine gusa. Hasi urugabano rwa rugatangira rero, ujye ufatira umwana neza, umwana wanjye ujya ku isoko ujye umugurira imyenda. Bamugurira imyenda se bamugurira imyenda ibiki gusa? Urumva twambonye nyashi rero, ruba rurankunze, rubona inzobe nziza, rubona ukuntu mberwa. Ubundi se kiriya ninde wari bukemere usibye njyewe wari waraburaburiwe gusa? N'iki napfuye kurwemera kubera iyi nzu nziza rufite, nta n'ikindi kintu ngiye naruciye. Se yewe irataha ryari koko? Ndamutegereza iminota ariko ntibeshya gato, Mana, sinzi. Ese wowe ko uri mu magarika urabona butije, va mu nzira nigende. Ese itonde mbanze nkubwire ikintu gitumye nkuhagarika hano. Njye nashaka kukubwira ko ngukunda, ko ari wowe muntu wenyine nabonye mwiza kuri iyi si. Ibyo ngibyo njye ntabwo njya mbikoze. Se kuki uri kwihuta? Mama yambujije kujya ntindana n'ubusore nkamwe. Yesu, Igirayo va yewe mu banza nzira wumve, ese banza nigende. wumve. Ese urabona butije, igirayo nigendera. Ntabwo bwije ariko haracyari kare. Wajya ubu ko mbona uri umuntu mukuru, wajya uba nk'abantu bakuru. Ariko tekereza umugabo ungana nawe ungana gutyo, utekereze umunyeshuri nanjye ungana nkanjye, murimo urashaka kugana ibintu uganira nanjye ni ibiki? Kagabo iki gihe mwabuze ubwenge. Njye ntabwo ndi umugabo, ndi umusore. Waba umugabo waba umusore, nta kintu navugana nawe burije Ese nkunga nite, cisha ahubwo sigirayo Ese banza nigendere, wumve. mama yambujije Kandi reka gutinda nkubwire, mu nzira. Nyamara ushatse wanyuma, njye burya nanakwishyurira minerivare iwanyu batabizi. Minerivare se ho nurusha iki papa da? Ese simfite amafaranga? Ubonye ubwo bugofero wambaye, urarebye usanga ubwo bugofero aribwo waza kunshukisha. Erega uri mwiza, Papa nta byose kintu arabifite. nagukorera. Ni ukuri n'ukuntu uri mwiza n'uburyo witonze, dore n'umuyaga wahise utuza kubera ukuntu witonze. Turi kumbwira byose rero ntabwo mbyumva. Iby'ubwiza simbyumva, igihe cyanjye cyo gukundana ntabwo kiragera. Imana ko yakuremye ikaguha ubwiza, ikaguha n'umutima mwiza, wabikoresheje nk'uko yabiguhaye koko kanya. Kuba mwiza byo ndabizi ko ndi mwiza, ariko naba mwiza nanagira umutima mwiza, ibyo ntibikureba. Ariko nzagitegera mu nzu uko byagenda kose, urebe ukuntu kimpiritse, uragakubitwa n'inkuba. Aranyica mana we, none aranyica, ariko reka mpfe kugenda, reka mpfe kugenda, none aranyica mana we, reka mpfe kugenda ndebe ko Yesu we. Wibeshye urenga aho ngaho ndakumenagura. Umva nyokora yaba wamufata umva nyokora yarapfuye, nawe nureba nabi nzamugukurikiza. Urabona di, urabona ngo urambuza misiyo zanjye nari nigiriyemo koko. Kubona umuntu ahamagara video call ngo niyo mubeshya bamubeshya ibitabaho, akambwira ati ngwino ngusohokane, rugabo rwawe ni urusaza, ngwino tujye tujya kwiryohereza, warangiza none cya gicucu ngo ngwino vugira vuba, urarira suririra. Umva nakukubura waze ibyombo ufure amashuka n'amakuvurori ya yose iyo navuga yose nta umva umuntu ampamagara ijya kuri video call ngo niza ajya kugurira akantu rwa so ni urusaza rwaboze rw'ibyo. Urumva isabune no kugira ngo ujye gushaka babyuka nushaka ugende ubimubwire madamu ko nakwashinziwe iso namushakiye kugira ngo mutware ibibazo gusa. Urumva tugabane imitungo, nta kindi kintu ugenda mushakiye, nta rukundo, nta kintu, ntabwo rusa na bavuga gusa na so nyoko nako nawe isano. Urumva yarashinze gusa, ariko ntabwo nakubyaye ngo nkurere. Urumva neza ujye ukora imirimo nishaka izagutunike igutunenge igutunangure di. Urabona ngo karaza kakana atamarira, uraririra ndetse. Iby'ibyana by'iki gihe byabaye gutera, wowe urajya kumesa wambaye n'inifomu. Mama aramuhotera n'ukuri. Aguhohotera nagiye hese? Nibwo mva ku ishuri none ubwo narambwiye ngo nifite. Ariko wajya ureka kubeshya, ntabwo uranarya ibiryo biba biri muri iyi nzu n'ibikeye. Papa uzi ko atajya ngaburira nayo nibyo nariye ku ishuri ryonyine. Yego ko Mana ishobora byose. Ubwo aranyizwa n'iki? Uvuyeyo utararya ahita aguhereza imyenda ngo umese. Areba mu nzu yonyine ubwo njye ntahira icyo ku ishuri kandi akampa imirimo ntashoboye. Uretse uretse. Subiza ibyo byenda mu nzu nawe wanjye cucu. Papa nazo narangije noneho. Ari njye nawe nyiri urugo ninde? Gera vuba vuba. Irukanka ahubwo cyane gutesha imbere. Hello. Uriya mugore Mana yanjye, umwana wanjye yaje amusanga hano none ari kumujuju. Mana yanjye, urushako rurananiye. Hello. Niko mada. Uri he wagihwinini? Buretse sha noneho ugenje. Umwana arava ku ishuri atarakura muri uniform ukamuha ibishambagara ngo namese. Bitaba ibishambagara. Aho uri hose ndakubwiye ngo ngwino hano. Nurenze iminota 30 utaragera hano ntabwo uri burare muri uru rugo. Kandi ndanagukubye kugira ngo wemere ko nari kukwinginga wa masewe. Uretse arambo. Hey! You be mumu. Yeah? What? Ko mbona uje wibumbarize se we bite byawe? Ntukajya uvuga nabi nuko. Ngo nguke? Ntukajya uvuga nabi pe. Ndakozwa se nyine. Umwana wifashe ugaha imyenda ngafure avuye ku ishuri ataranakuramo uniform. Wumvaga nta soni ufite. Njyewe muha imyenda ko nabimubwiye nagenda ajya kureba ibiryo arye. Ubundi iyo myenda yirunda aho ngaho ndaje nyifure nari ngiye gushaka mituyu. Nza guhamagara wa muntu watwemereye isambu. Hello. Kuko nta kindi kintu njye cyanjyanye sheri nuko pesha nuko nibwo na nuko. Uzi ukuntu yambwiye? Maze sinanamubwiye se ahubwo ngaze kukubwira n'irikoti uze kugira Yesu we na uzi ko ntaheruka kujya kuri teripasi. Yo sheri. Ejo uzayinire maze iminsi nanaritse. Oya barahadoze se nawe nubwo ubibona. Koko oya buretse uzi ukuntu uriya mwana yambwiye? Yambwiye ko umaze iminsi 35 utamuha ibiryo aheruka ibyo yariye ku ishuri. Izina rya Yesu toka satani hakumana abana barateranya. Se sheri kuko uguze ukuntu ngwa neza ko urumva ibyo bintu nabikora. Ase ubundi iriya myenda ko itari inameshe koko. Ngwino aha ndavuze ngo niyo myenda wari ufite uhite uyigarura hano. Nayizanye. Ngi. Ariko koko wagira kaguteranya koko. Wagira kaguteranya. Mukanya wambwiraga nguki? Wagira kaguteranya. Ntabwo wambwiye ko umaze iminsi utarya. Papa niko bimeze. Wa! Niko bimeze papa. Shashe nuko arambeshyera pe. Umva ukuntu uvugiye hejuru. Arambeshyera arambeshyera nukuri pe. Urarya cyangwa ntabwo urya? Papa ntabwo mperuka kurya hano. Ntabwo uheruka kurya hano duteka buri munsi. Ariko uzi ko abana b'iki gihe musigaye mugira inda nini. Ntabwo ajya arya. Umwana arambeshya pe. Genda teka ngateka. Ejo bundi ntabwo twatetse inyama hanyuma narayihangwa n'agasosi ka mbere si wowe wakanyweye koko. Ko n'ukuntu ngukunda. Ubundi urashaka iki? Papa reba mu nda yanjye reka ubwo mperuka. Mu nda se ndakureba mu bifu. Sheri, ejo bundi bwari yarwaye agakanzu. Bwari yarwaye agakanzu naraye muguriye ibinini by'inzoka. Katabivuze ngo tumujyane kwa muganga. Umwana nyine niko yabaye igihe cyose niyo afite ikibazo ntabwo akunda kubivuga. Ese aho ngaha sinzi ikintu habaye ariko nari umva nkubwire wa cyana we fata iyo myenda uhite uyimesa. Ndabara gatanu dore ngiye kuba nicaye hariya. 1 2 3 4 5 mbona imyenda yanitse hariya. Nabanza rye namubikira ibyo mu isorori koko banza ujye kurya sheri sibyo? Bakoze banza ujye kurya. Banza ujye kurya pe. Maze ibyana by'iki gihe nabyo. Ntukajye ucira umwana. Burase kaba yigize gutya yigonyonzora. Ameze nk'umuntu ugiye gupfa. Ntukajye uncirira umwana nawe. Abapfuye bariyo bari. Oya, gusa ubu bavuga umwana. Reka koko ndamutse mubuze rwose ntabwo uzi ko ari imfura yacu. Madamu rero reka nkubwire. Se narakubwiye ko nakomeretse. Ku mutima wanjye sha. Kubera se wa nyakwigendera. Sha byihorere. Nyakwigendera se nawe ntukajye wibagirwa. Sinakubwiye ko ugiye nje kukwibagiza ibintu byose n'ibikomere n'iki. Koko mama karamizwa amabuye wanjishiwe mabera nyoko. Gera. Mama. Ariko ukuntu wari ugiye kunteranya na so wanjye. Nabaza nka mbabarira koko mama. Ukuntu rumeze gusa. None se ntabwo ari wowe unyima ibiryo. Reka maze ngusubire. Asoni, narakubwiye ngo so naba hari. Niba utanariye jya umubwira ko wifuza wumva ndeba. Nanjye mvuga ko nariye, nta nubwo ndavuga ko hanusha ugutwi. Urabivuga na oya ntabwo ndabivuga. Ujye uvuga ko wariye kandi utariye. Urabyumva neza? Nzajya mvuga ko nivuga ngo wafuze ujye uvuga ko imyenda y'igihe wayifuze. Urumva naramuka nanaje. Wabyumva neza? Uza kuvuga uti mama yafuze imyenda yose yayirangije yanananiwe kugira ngo abone ukuntu ndabimubwira. Ngaha fata imyenda yose uyifure gira vuba. Ibyo kurya wariye murakizi ngo ndagiye ngomba kukuneka menye ibyo wirirwa wikoza umwana wanjye nawe mba ndi kumwumva nkajyaho nakubwira utoro ukagira ngo ndarara menye ukuri ibyo ukora byose umenye ko ndi we nkureba niba utararya iyo memenya mba naje nkabikubena mu maso gusa ukuntu rumeze injiji mbi gusa ariko bakubwiye yuko mbese ngo ndi mukaso uragira nawe rero uragira ngo nzajya musuzugura ngo musuzugura uzasuzugure nyoko haryamye hariya. Ariko mama hari ubwo njya ngusuzugura. Ariko ubundi nyoko ko numvaga ngo yakanuraga nk'inkende. Nyoko ngo yarabaga nk'inkende ngo yari afite ngo ibyinyo ngo wagira ngo ni karisimbi ngo mana numva ibintu bavuga nyoko mana nkavuga ngo so cyakora yari yaragowe se ngo mu buriri baryamanaga batera ibintu byo wagira ngo hari wenda ngo ni ibyasakabaga. Ariko yagize Imana yibahera umwana mwiza wivukiye ahantu hazima ntaho mwanyubashye ngo nkomeje mbaheshe ishema. None muri kuri uyu munsi uzugura ukirwa ntaranya ngo biriwe ngo bamvugishe umva mubwire ndagenda bakantereta urumva bakampa icyo bumva bashaka cyose icyo aricyo cyose nkakirya isoko kuko ntabyo yabona icyo ngurisha gusa ngo ni inzu iyi ngiyi nzayimurya. Nyirabishwi niko nyirabishwi wari ujangwe ibintu byose wikozaga ntabwo nakureba. Rekuzwa hajya wavuze ngo urashaka kuzantwara iyi nzu niko wavuze koko numureba ntabwo nakumvaga sinakurebaga ibyo wikozwaga wikaraga umukuru ngo nguki uravuze ngo ndi impumyi njyewe ndi impumyi uravuze ngo ndi impumyi njyewe uri kujya he? Iki harya wavuze kwanza kugenda hino uko waje nta n'ikintu wazanye umva mwana wa iyi nzu ni iyawe ni we mwana wenyine nabyaye izera tumana ayiwe mwana wa pole ni ikigome nagaruka hano nzakumunzani njyewe nagende nikigende twigendere.